data bakundwa bo muri paruwasi ya remera kicukiro mbanje kubasuhuza mu izina ry'umwami wacu isi ukirisito ubuntu n'amahoro by'imana bigwire muri mwe. imwe data kuri uyu wa cumi n'icyenda amata makumyabiri makumyabiri nifuje kubasangiza ijambo ry'imana ariko mbere ko twumva ijambo ry'imana reka tubanze dusenge data wa twese ushobora byose tugushimiye imana ko ukomeje kuturindisha imbabazi zawe n'urukundo byawe byinshi imana bitarondoreka icyubahiro n'ikibi cyawe imana rero tugushimiye yuko wongeye kuduha akanya ko kumva ijambo ryawe imana turakwinze kugira ngo umana ufungure imitima yacu kandi imana ufungure ubwenge bwacu bugiye kumvira ijambo ryawe imana kuri uyu munsi kandi ijambo ryayimana reka rikomeze imana kuba imbuto nziza mu mitima yacu ritera imana guhinduka ndetse no kuguhindukirira n'umwe bihe bikomeye imana wo gukomeza kubana natwe n'iyo twise twizeye mu izina ryawe amen bakundwa bene data reka dusome ijambo ry'imana dusanga mu rwandiko paul yandikiye aba igice cya munani turasoma duhereye ku murongo wa mirongo itatu na gatanu kugeza ku murongo wa mirongo itatu n'icyenda reka dusome mu izina rya yesu ninde wadutandukanya n'urukundo rwa kirisito mbese ni amakuba cyangwa n'ibyago cyangwa n'ukurenganwa cyangwa n'inzara cyangwa n'ukwambara ubusa cyangwa n'ukuba mu kaga cyangwa n'inkota nk'uko byanditswe ngo turicwa umunsi ukira bakuduhora twahanijwe n'inama z'imbagwa oya ahubwo muri ibyo byose turushwaho kunesha n'uwaducunguye kuko menye neza yuko na’ho rwaba urupfu cyangwa ubugingo cyangwa abamarayika cyangwa abategeka cyangwa ibiriho cyangwa ibizaza cyangwa ibifite ubushobozi cyangwa uburebure bw’ikijyepfo, cyangwa ikindi cyaremwe cyose bitazabasha kudutandukanya n'urukundo rw'imana ruri muri kirisito y'esu umwami wacu reka twongere dusome urwandiko rwa mbere rwa yohana igice cya gatatu umurongo wa makumyabiri na rimwe kugeza ku wa makumyabiri na kane kandi icyo dusaba cyose tugihabwa nayo kuko twitondera amategeko yayo tugakora ibishimwa imbere yayo itegeko ryayo ni iri nuko twizera izina ry'umwana wayo Yesu Kristo tugakundana nk'uko yadutegetse kandi uwitondera amategeko yayo aguma muri yo nayo ikaguma muri we kandi ikitumenyesha ko iguma muri twe ni umwuka yaduhaye mwakire neza ijambo ry'imana bene adatabakundwa kuri iki cyumweru nk'uko nabivuze nifuje kubasangiza ijambo ry'imana rifite intego igira iti kuguma mu rukundo rw'imana ndatekereza ko umuntu wese ashobora kugira amatsiko yo kwibaza uko umuntu yaguma mu rukundo rw'imana ese umuntu yaguma mu rukundo rw'imana gute yarugumamo ari hehe ese ubundi urukundo rw'imana ni urukundo rumeze gute bakundwa bene data iyo umuntu avuze ngo urukundo rw'imana urukundo rw'imana rwonyine ni urukundo rumwe tubonera muri Yesu kirisito wadukunze urukundo ruhebuje akatwitangira ku bw'ibyaha byacu akemera kudupfira urupfu rw'agashinyaguro yapfuye abambwe ku musaraba uru ni rwo rukundo rw'imana dukwiriye kugumamo uru ni rwo rukundo rw'imana umuntu yagakwiriye kugumamo urukundo twaboneye muri Yesu kirisito bishatse kuvuga ngo iyo umuntu ari muri Yesu kirisito aba ari mu rukundo rw'imana mu gice twasomye mu rwandiko rw'abaroma igice cya munani umurongo wa mirongo itatu n'icyenda b hatubwira ko ari ukuguma mu rukundo rw'imana mu buryo bweruye mu gakiza twaboneye mu kwizera yesu kirisito nk'umwami n'umukiza wacu bene data nk'uko ukuguma mu rukundo rw'imana nk'uko twabisomye mu rwandiko pawuro yandikiye Abaroma yagaragaje n'ibindi bintu byinshi bishobora gukura umuntu muri kirisito bishobora gukura abakirisito mu rukundo rw'imana paul muri urwo rwandiko yanditse yagaragajemo ibintu birindwi yagaragajemo amakuba ibyago kurenganwa akaga inzara inkota kwambara ubusa ariko nk'ibi bintu birindwi yagaragaje natwe turi kumvira ijambo ry'imana umuntu ashobora kongeraho ibindi bitewe n'ibiharimo cyangwa n'ibyanyuzemo akabona ibindi bintu byinshi bishobora kumukura mu rukundo rw'imana umuntu wese uri muri ibi bihe ari ibi bihe birindwi pawuro yagaragaje ari n'ibindi bihe umuntu azi ku giti cye yagiye anyuramo cyangwa arimo ibi bihe iyo umuntu abirimo biba ari ibihe by'ibigeragezo biba ari ibihe byo kugeragezwa ariko ibigeragezo bene data ntibyari bikwiye gukura umuntu mu rukundo rw'imana ahubwo ibi bigeragezo byose nibyo byari bikwiriye kudusunikira mu rukundo rwayo ibi bigeragezo bikwiriye kongera kuduha umwanya wo kongera kwisunga n'imana wo kongera gucira bugufi imana wo kongera kwambaza imana umwanya wo kongera kurusha kubana n'imana umwanya wo kurushaho kongera ubusabane bwacu n'imana umwami yesu yaravuze ati yavuze ijambo rikomeye cyane aravuga ngo ni mu amakuba yanyu kuko nita kuri mwe no mu gihe cy'ibigeragezo no mu gihe cyo kugeragezwa haba ari igihe cy'akaga haba ari igihe cy'amakuba yesu yita kuri twebwe kuko ariwe wadupfiriye kandi akatwinjiza mu rukundo rw'imana dukwiriye kurushaho kwisunga umwami wacu Yesu no mu bihe nk'ibi ijambo ry'imana tubona muri mariko igice cya cumi n'umurongo wa makumyabiri na karindwi rigaragaza abigishwa be ati ngo ibidashobokera abana b'abantu ngo ku umana birashoboka ibidashobokera ubwenge n'imbaraga z'abantu ngo ku umana ngo ni nk'ubufindo agaragaza uburyo ki ibintu byose bitubabaje ari ibi bigeragezo byose ku mwana byose bishoboka ku mwana byose ari nk'ubufindo ku mwana byose imisozi yose ku mwana yose ishobora kuyikuraho atugaragariza imbaraga ziruta izindi atugaragariza yuko hejuru y'ibi bigeragezo byose twavuze n'ibindi umuntu ashobora kongeraho hari imbaraga zishobora byose hari imbaraga ziruta izindi bityo rero umuntu wese bakwiriye kwizera imana n'umwami wacu yesu kirisito kuko ku kumana byose bishoboka kuko duhagaze mu mwanya wacu neza byose bishoboka bakundwa ibi bihe turimo biragoye ndetse birana biranaruhije cyane rwose ariko uwizera yesu kirisito kuko ashobora byose kugeragezwa n'ibi bigeragezwa byose haba ari akarengane ndetse n'ibindi twagiye tuvuga yesu uwa afite imbaraga zo kubirwanya yesu uwa afite imbaraga zo kubitsinda byose ijambo ry'imana riravuga ngo ngo dukubitwa hasi ngo ariko ngo ntidushobora kuneshwa rwose dukubitwa hasi umunsi ukira ariko rwose bava ari mwe turushaho kunesherezwa n'uwa ari we yesu kirisito no mu ibihe bikomeye no mu ibihe bigoye rwose dukwiriye kongera ubusabane bwacu n'imana kuko ari imana ishobora byose kuko ari imana izi byose no mu ibi bihe turimo imana irabizi no mu ibi bihe turimo nta kintu rwose cyatunguye imana ahubwo yo yari ibizi ahubwo yiragira ngo ikomeze kudutegura ikomeze kutwambika imbaraga koko kandi koko ntituva mu ibi bihe twongere kugira imbaraga zikomeye kongera kumenya ko ari imana ishobora byose zo kongera kumenya yuko ari imana ibana natwe no mu ibi bihe by'ibigeragezo imana ibidukeneye kurushaho uko twari twisunganye nayo mu gihe yenda bitari bikomeye cyane bakundwa bene data nk'isoma iki gice nyimana no kubona intego y'iri jambo ry'imana twasomye nibajije ibibazo bibiri nibajije ibibazo bibiri bigira biti ni ikihe kintu gishobora kukubwira yuko uri mu rukundo rw'imana ni ikihe kindi kintu gishobora kukubwira ko wavuye mu rukundo rw'imana gakundwa iki gice twasomye mu rwandiko rwa mbere rwa yohana igice cya gatatu hatugaragarije yuko iyo umuntu ari mu rukundo rw'imana azinukwa icyaha arongera atubwira ngo iyo umuntu ari mu rukundo rw'imana agira umutima ugufasha abandi yaba abakene abababaye ndetse n'abandi bose bakeneye ubufasha ikindi kintu cya gatatu ari n'itegeko rikomeye cyane tubwira ko iyo umuntu ari mu rukundo rw'imana nk'uko yemeye gutanga umwana wa Yesu kirisito tubwira yuko umuntu uri mu rukundo rw'imana yubahiriza itegeko ry'imana rirushe ayandi yose kuremera ari ryo twasomye muri cya gice bivuga ngo ukunde imana kandi ukunde na mugenzi wawe muri make rero ikintu kitumenyesha ko turi mu rukundo rw'imana ni uko koko tuzina icyaha kandi koko tukarusha kwera imbuto muri bagenzi bacu zigaragaza urukundo rukomeye imana yadukunze bityo natwe tugakunda bagenzi bacu urwandiko rwa mbere rwa yohana gatatu makumyabiri na kane murongo wa makumyabiri na kane agaragaza ko umwuka wera twahawe ariwo utumenyesha ko turi cyangwa twavuye mu rukundo rw'imana iyo umuntu ayoborwa n'umwuka w'imana koko akiri muri we akimuyobora mu byo akora aba ari mu rukundo rw'imana kuko ni we mufasha twahawe na yesu kirisito yadusezeranyije nyuma y'uko amaze kujya mu ngo nzaboherereze umufasha uwo mufasha ni umwuka wera ubasha kutumenyesha yuko turi mu rukundo rw'imana cyangwa iyo twavuyemo iyo twavuye mu rukundo rw'imana umwuka wawe ni wo ubitumenyesha umuntu arongera agasubira muri kamere y'icyaha akongera agatekereza ibyo imana idashaka akongera agakora ibihabanye n'ubushake bw'imana akongera akajya kure uyu mugambi w'imana ariko bene data iyo turi mu rukundo rw'imana umwuka wera atumenyesha ibyo imana ishaka ibyo imana ishaka akaba ari byo dukora no mu iki gihe cya none rero bene data no mu bwari mu bihe bikomeye dukwiriye kurushaho kongera ubusabane bwacu n'imana twongera kwigenzura twongera kugarura icyizere imana twongera kugira gushikama gukomeye kuko mu ibihe bikomeye nk'ibi ngibi imana ni ho iba ikeneye yuko tuyidindindira kandi tukaye tukayerekezaho amaso n'imitima n'ubwenge bwacu bwose kugira ngo ibashe kugira icyo dukorera mu rwandiko rwa mbere rwa yohana nk'uko twarusomye igice cya gatatu makumyabiri na rimwe haragira hati ngo iyo uri mu rukundo rw'imana ngo umutima wawe ngo utagucira urubanza imbere y'imana ugira icyo uyisaba ngo kandi ngo icyo uyisabye cyose ukagihabwa nayo bene data ni umwe ibihe bikomeye mureke twongere dusaba imana kandi ibyo tuyisaba izabiduha ariko mu gihe umutima wacu utaducira urubanza ibyo dusaba imana byose izabiduha bakundwa bene data kuri iki cyumweru nagirango nongere mbibutse yuko nubwo turi mu bihe bigoye nubwo turi mu bihe bikomeye mariko icumi makumyabiri na karindwi hatubwiye yuko ibidashobokera abana b’abantu ibidashobokera ubwenge bw'abantu ibidashobokera imbaraga z'abantu ngo kumana ho birashoboka nubwo turi mu bihe bikomeye imana byose irabizi kandi irabishoboye ngo mu bintu byose bibaho ngo ntakibasha kunanira imana ngo kandi ntakibasha kurogoye umugambi w'imana ku buzima bwacu bene data. icyi imana idusaba no muri iyi minsi ni uko tuguma mu rukundo rwayo twaboneye muri yesu kirisito turushaho kunga ubusabane bwayo nayo turushaho kongera gucira bugufi imana mu mutima yacu kugira ngo aho twagize intege nkeya kugira ngo aho satani yaturasha imyambi muri iminsi minsi twongere twiyunge n'imana mu ibi bihe bikomeye ni ho satani acyira abantu benshi intege ni ho satani arushaho kurasa imyambi ariko bene data iyo myambi ya Satani mureke tuyinesheshe imbabazi z'imana mureke tuyinesheshe imbabazi z'imana twaboneye muri Yesu kirisito bene data rero icyo nabifuriza no mu iminsi minsi ni uko twaguma mu rukundo rw'imana tugakomeza kunga ubusabane bwacu n'imana tukarushaho kuyizera kandi tukarushaho kuyikira bugufi kuko imana ari yo izi byose kandi ari ishoboye byose nubwo turi mu bihe bigoye ariko duhumure imana izaturengera kandi zabasha kudukiza kandi zadukomeza n'igikomeza kwihanganisha kandi n'ababuze ababo muri jenoside yakorewe abatutsi kugira ngo bakomeze kugira ihumure ritangwa n'imana imana yo mu ijuru ikomeze kubakomereza imitima yabo kandi ikomeze natwe kudukomereza imitima yacu no mu bihe bigoye mu bihe bikomeye bakundwa bene data rero mukomeze kugira amahoro ya kirisito mukomeze kugira amahoro ava ku imana kandi mukomeze kugwiza urukundo muri Yesu kirisito icyo nabashakaga kubabwira ni uko ijambo ry'imana ririho kandi ari rizima kandi Yesu uwadukwiriye akiriho mukomeze kugira amahoro ya kirisito rero dukomeze kuguma mu rukundo rw'imana kandi dukomeze kweza nk'uko imana irushaho kubitubwira kugira ngo tubashe gusenga amasengesho shacu atagize inkomyi murakoze cyane mwakoze kumvira ijambo ry'imana ku cyumweru, imana umugisha, mukomeze kugira icyumweru cyiza